Ashira, uzi ko nari ngiye kukubwira akantu keza? Mbese nigeze nkufata umunwa? Mbese wambaye baga yanjye ikabutura, ipantaro yanjye, ipantaro iramfashe. Baga. Eh. Ah, mama, usigaye utuye ahantu heza. No. Nari narewe. Igikapu rero. Ikibazo. Urabimeze ute, musaza? Ntareba, urebye nyine urabona mama wawe ntaramutuje ahantu hameze neza se? Shani fresh. Abantu bitandukanye n'ahandi twe dutuye bwa mbere. Twe turakora nuko nyine, ariko nta satani. No. Reba. Nawe ko Gutyo mana. ubu ngubu ngenda nigendeye. Natwe twihuse ma. Sasa uragenda. Ma, ntabwo werekeje. Abadamu nyine ari akantu tutari twujuje neza nyine, ariko ubwo uri mu izi karitsiye tuzavugana. Ntari nubwo nshaka gushyika n'ubundi. Ntari Sawa. bituje. Anita, umuhungu wawe. Endro, sawa. Basuhuze. Kumana umva ko wananutse se. Kwiga ijoro n'amanywa kugira ngo ubisoze. Abantu byamvunaga. Ariko ndabirangije ngo byambyibuhe nka kera. Nasi ko mbona udatuza ibyo wari urimo. Oya mwana, nabyahise. No. Nyine nta kibazo ariko gihari. Ahubwo reka ndebe mu cyumba nyine ngutunganyirize, sibyo? Bugumye muri salo. Nanjye hakinyereke rwose, nashaka ko nkahita niga. Wenyine bugumye muri salo, ndaje, sibyo? Sa. Mfite amatsiko yo kumenya icyumba cyanjye. Ndaje. Eh. Chérie rero. Iki kiza. Oya chérie, ntabwo nashashe. Ah, ntabwo sasa mama. Uretse nyine. Si ni icyumba cyanjye. Nyine uretse mubwire. Umva mwana wanjye ukuntu ibintu bimeze. Umva nyine rero ngukumbuye. Nanjye ni uko. Nyine Yesu ubu nyine waratse ukarara hano nyine ku buriri bwanjye, tukarara tuganira. Ah, oya mama. Reka nawe mukumbu. Ndarampingarika. Oya, uyu munsi nyine wumva urananiwe. Yego. Ndashaka ko turara tuganira, sibyo? Iri joro urarara Ese yatsinara mu cyanjye mu gitondo turi buganire. Cyangwa reka tuganire Ase tugeze saa. uwo mfasha basi, ndakwinginze nka mama wawe nyine, ndakubwiye ngo reka turarane ndarenganira nawe. Ahubwo ubu wigize nka chérie wanjye, wigize nka chérie wanjye. Nese si we mugabo mfite, mwana wawe? Nyine ndabizi, ariko ndeke nari mu cyumba cyanjye. Nose rero tujye kuganira. Iminsi yose nta kazi mfite. Tuzajya tuganira. Sinzira ikikwihutisha. Ganira, ndagukumbuye, mufitiye story, mumbwire ukuntu nyine uba warasigaye akazi ukuntu kameze. Ewana kila kitu. Cayino urambabaje. Siko mama bikubabaje cyane mama. Njyewe ndashaka ko nyine ariko ntacyo. Uzi ko bwa mbere mwibaza mu cyumba cyawe. Ngo ntacyo. Mama, sha n'ubundi turi kumwe, ni ukuri ntaho nteze kujya, ihangana. Unyereke icyumba cyanjye reka. Ah, umva nkubwire, nongeye nyine impamvu nabishakaga n'igihe turyame utuganire ngupfumbate, dore nawe ngukunda. Ayo mama, uzi kuba wigize nka chérie wanjye rwose. Nese ubundi si we mugabo mfite? Ndabizi, ariko ni ubwa mbere nasabye ko turarana, ariko nkubwire. Nyine Tuzaba tuganira. ndashaka ko turarana, tukararana. Si nka saa 2 mu kanya turaganira tuhere saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Njye kuryama. Akundana reka ndyame nka saa 2. Ahubwo reka ngende nyirebe. Oya, buretse. Ese mama, ese nawe yarimo n'ibyumba byinshi cyangwa ngo ni iki? Ni kiri hariya hepfo nyine. Nyine tugende nyine. Ngwino. Mfite reka amatsiko y'icyumba bantunganyirije. Ngwino. Icyumba ni iki ngiki. Ah, iki ni sawa. Ni iki ngiki. Kakure n'inkweto. Ahubwo Ase ntabwo cyambara amasogisi kandi. Amasogisi yenyine ntabwo ushaka kumva. Umva na wigira umwana w'intuza. Ahubwo barabishyizemo. Nyine gusa. Nese Reka nze ubwo wicaye nyine. nese wambaye baga yanjye n'ikabutura, ipantaro yanjye. Ipantaro iramfashe. Baga. Eh. Wari ugiye guhindura imyenda utariye? Eh. Reka tubanze ugende urye, nanjye ahubwo reka nkuremo bino tugende ngugaburire. Mama, sigaye turi ahantu heza, ni mu cyane heza rwose. Wabibonye? Cyane. Ariko barampenze. Usishyura angahe? 250. Nyine nabuze inzu, umukomisiyoneri wandangiye, uzi ukuntu yampenze? Sha, twabaye abakire. Ubundi se ntumuzi, uriya Andrew? Uzi ko twiganye? No. Ava. Ubu noneho wahindura imyenda ntari. Nigenda mbindure. Ese urananiwe? Cyane, ntabwo muzi kuva mu ntara. Iyi saha urayimba. Yararapfuye. Oya. Yarapfuye. Gute? Yarapfuye, ntabwo niyo mpamvu nayikoresha. Ndababaye, ni nayo mba nyitwaye ubundi, nta kintu ngo wowe wazaniye. Nk'umwana wawe nzakuzanira utaha nimbona akazi. Umva rero, nuko umwana wanjye Iyi. ukuntu ibintu bimeze muri iyi minsi, nta mukozi mfite. Nubwo uvuye ku ishuri, ugomba kujya umenya inshingano z'urugo. Ah, ngiye kuba akaryasi ubu rero. Oya. Uzajya umfasha mu bijyanye no gukoropa. Mama, nari kujya gushaka akazi nk'abandi bajyama. None se ko muri iyi minsi nta mukozi mfite, urumva byagenda gute ko? N'abakozi barakunaniye, nta mukozi mubana kabiri. Aho se ko banyiba, baranyiba, nicyo kibazo. Nta kibazo, nzajya mpirirwa. Sinzi ko nabibasha. Uzajya umfasha akazi ko mu rugo, guteka byo ni ibyanjye kuko ntabyo uzi. Basekaga aho tuzavugana ejo. Mama, reka ibyo ngibyo tuzabiganire ejo. Rega ndahari, humura, ndananiwe, reka ndyame, sibyo se? Okay, ngo uryame, umva uhita usinzira. Nta kibazo. Urumva? Ndananiwe cyane. Uhita usinzira rwose, ubwo nta hejo, sibyo? Mbese ntabwo wiyorosa? Reka man, hano harashyushye kandi ku ishuri haba hakonje cyane. Ngo uhite usinzira nyine, sibyo? Oy, Mana nyagasani, none ibintu ndabitara mu koko? Mana nyagasani, koko ndabigenza ne kuko wa Mana we, Enoke, Bobo mu cyumba kimwe? Mana nyagasani, ubu se kuko Enoke aramutse abyutse akareba muri garde-robe koko, none bakwicana neza neza? Mana nyagasani, ubu iminsi ntingereyeho koko, ubu noneho rwose Enoke umuhungu wanjye ntamfashe. Mana nyagasani, awe, noneho ubwoba buranyishe. Ariko si n'ikindi. Oya. Enoke. Enoke. Enoke mwana. Enoke. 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 Enoke.